Amore imana bakunzi ba IFM by'umwihariko mwe tubana mu kiganiro Man of the Match turi ku munsi wo kuwa gatatu ni tariki ebyiri z'ukwezi kwa gatatu mwaka 2022 n'amakuru y'imikino n'ubundi tujemo nk'uko maze kumenyera ikiganiro Man of the Match buri wa mbere buri wa gatatu ndetse na buri wa gatanu muri kumwe nanjye Jonathan Hazard turaza kwibanda ku makuru menshi agiye atandukanye turaza kureba amatariki y'igikombe cy'amahoro nyuma yo kwiyandikisha kw'amakipe 23 harimo arindwe mu cyiciro cya kabiri yamaze kujya ahagaragara ku itariki 18 z'ukwezi kwa gatanu tuzaba twamenye ikipe yatwaye iki gikombe cy'amahoro turaza kuba tugaruka ese amakipe nayahe turaza kwerekeza mu ikipe ya Gicumbi iki cyumweru irimo inatanga amakuru agiye atandukanye tugaruke kuri komite nshya y'inzibacyuho yatowe ku munsi w'ejo umutoza bana mwana kamarade ubu tuvugana ni umutoza wa Gicumbi FC turaza kureba ese yasinyikiye kingana iki tuze guca mu ikipe ya Rayon Sport iri mu biganiro n'abakinnyi bayo ariko witwa ona nawe afitanye ikibazo gikomeye n'umutoza Pasiao turaza kureba mu ikipe ya APR FC tayari nubwo ari ikipe ngabo z'igihugu ariko abakinnyi bayo bamwe na bamwe bari mu maboko ya polisi se nabahe turaza kureba ikipe iri kwitegura Gasogi United umukino ukomeye cyane Kiyovu Sport nyuma yo gushyirwa ku isoko nayo iravuga ati Musanze benshi baguyeyo twe biratugendekera gute ikipe ya Rayon Sport iri kwitegura kwerekeza ingoma turaza kuba tubigarukaho turaza kwerekeza mu ikipe ya Mukura Prime bari bageze ku 100,000 ariko kubera gutakaza kuri Rutsiro yamaze kuba imanuka turaza kwerekeza hanze y'u Rwanda ariko Bersong yagizwe umutoza mukuru wa Cameroon bisabwe na Perezida Paul Biya turaza kubigarukaho hanyuma tuze kureba n'izindi nkuru zicaracara hirya no hino nitwa Jonathan Hazard nabivuze ikiganiro ni Man of the Match televisioni IFM twebwe tubabwira imikino mu kanya gato ndaje dutangire idonito Yes, nyuma yako karango nubundi ka IFM reka twongeye tugaruke n'ikiganiro cyacu cy'amakuru y'imikino umaze kukimenyera cyane cyane kuri IFM kitwa Man of the Match aho tugenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye tureba ababihishe inyuma y'ibitendo bigiye bitandukanye uyu munsi rero ikiganiro cyacu twahisemo kugitwara ku buryo bwo kubagezaho amakuru arimo aragenda avugwa mu mikino ngira ngo mbere y'iki kiganiro ku munsi wa mbere wo kwa mbere twe twagejeje Man of the Match yacu tubabwira operasiyo y'iryenda rya perezida wa Gicumbi FC ndaza kubangarukaho mu kanya noneho tureba nyuma yo kugenda kwe n'ibiki bigiye gukorwa n'ibiki biri kuvugwa mu ikipe ya Gicumbi FC ariko gato ariko duhere ku gikombe cy'amahoro amakipe 23 yamaze kwiyandikisha bwa harimo 16 n'ubundi cyiciro cya mbere mu Rwanda hakamo n'amakipe arindwi y'icyiciro cya kabiri arimo Amagaju, ikipe ya Heroes, ikipe ya Inare FC, ikipe ya Interforce, ikipe ya Sunrise, ikipe ya Nyanza ikipe ya University of Kigali hari niyo makipe yamaze kuba yiyandikisha hanyuma ikipe zimaze kwiyandikisha ubwo Ferwafa isigaje kutira ngo itubwire se iyi mikino izaba ryari ku itariki 9 z'ukwezi kwa gatatu kugera ku itariki 18 itariki 9 z'ukwa gatatu kugera ku itariki 18 hazaba hari gukinwa amikino y'amajonjora aho amakipe bivugwa biteganyijwe ko azatomborana hanyuma akajya agenda akina match are na match retour nubwo ngo n'umukino ubanza n'uwo mukino wo kwishyura hanyuma ku itariki yanyeze ukwezi kwa kane kujya ku itariki 19 muri ibyo byumweru bibiri nabwo hazaba imikino ya 18:26 z'ukwa kane kujya ku itariki 4 z'ukwa gatanu habe imikino yo 14 hanyuma kuva ku itariki 11 kugera ku itariki 18 z'ukwezi kwa gatanu hazaba imikino ya 1:2 ubwo ni muri icyo cyumweru nyine hanyuma kuva
ku munsi w'itariki 18 nibwo tuzamenya umukino wa nyuma se uzakinwa gute, naho umwanya wa gatatu uzaba ku itariki 6 nuko kuzaba ku itariki 17 umwanya wa gatatu z'ukwezi kwa gatanu nuko bimeze. Ubwo shampiyona yo izaba isozwa ku itariki 31 z'ukwezi kwa gatanu, hanyuma nuko mu gikombe cy'amahoro byifashe. Twerekeze gato ya mwikipe ya Gicumbi FC, mwikipe ya Gicumbi FC nyuma yuko tubagejejeho operasiyo y'ikipe ya Gicumbi FC, umuyobozi uraye neza John amaze kwegura. Noneho nyuma y'akanama kateranye hashyizweho komite y'inzibacyuho. Komite y'inzibacyuho nayo yahawe inshingano zo kugumisha ikipe mu cyiciro cya mbere, nuko byifashe. Hanyuma wakibaza ati se iyo komite ni yishi yabaye itorerwa izi nshingano? Mbere ndabiko tugaruka no kuba ikipe ya Gicumbi FC wenda ya twareba niba hari kizere yuko ishobora wenda kugaruka mu kuguma mu kiciro cya mbere. Hano hari imyanzuro y'inama ya komite nyobozi ya Gicumbi FC yabaye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatatu mwaka 2021, nyuma yo kwakira ubwegure bwa Urayineza John wari umuyobozi wa Gicumbi FC. Wanditse bari ku itariki 28 abagize komite nyobozi baricaye nabo baravuga ati reka twisuzume turebe se ibindi bisigaye nibihe. Ubwegure bwaremejwe, hanyuma inama yayobowe na Madamu Rusinzaramba wari Vice Perezida wa kabiri. Ingingo zarimo harimo kwiga ku ikipe yayoborwa ndetse no kwemera ubwegure. Ubwegure bwaremejwe, hanyuma abari mu nama bungurana ibitekerezo ku buryo ikipe yayoborwa mbere yuko inteko rusange izaba. Baravuga ati mbere y'inteko rusange imbere yuko iterana nyuma yo kubyunguranaho ibitekerezo. Bivuga ngo iyi komite yatowe irabiyobora mu gihe cy'ukwezi, bemeza abagera kuri 6 bagiye kuba bakora mu nzibacyuho. Harimo perezida yitwa Shumbusho Asumani, uyu nguyu yarasanzwe ari umufatanyabikorwa, afite sosiyete cyangwa se kampani ishinzwe kunganira WASAC mu gutanga cyangwa se mu gukwirakwiza amazi mu byaro bigiye bitandukanye. Ubwo afite sosiyete yitwa PACAM, akaza vice perezida wa mbere yitwa Desire Niyitanga, uyu nguyu yari yanomwe n'ubundi na komite icyuye igihe, avuga ati uyu nguyu yatubera vice perezida. Hanyuma ubwo ngubwo hakaza uwo bita vice perezida wa kabiri Rusinzaramba yagumyeho, hakaza umubitsi yari ubundi yari Samvura Teofili, ariko ubu ngubu uwo bakunda kwita Tisha Abanyagicumbi ubu ngubu yabaye uwo bita Niyonsenga Konsole. Dutandukanye umubitsi wa komite cyangwa se wa staff ubihuze n'umubitsi wa komite. Hari wa staff nk'uko staff uba muri ofisi ushanze ukora iby'amaresi uhemba abakozi ariko si usinya kuri sheke. Uwo ngubu n'ubundi we yari Yvonne, amakuru mfite nuko atigeze ahinduka. Hanyuma ubwo umubitsi noneho wo ku rwego asimbuye Teacher yitwa Niyonsenga Konsole. Hanyuma umunyamabanga yabaye mu Rwandashyaka Masista Geregole, uyu nguyu nawe yarasanzwe afite inshingano nyinshi mu ikipe ya Gicumbi FC ariko ayirebera ku ruhande, ariko nawe yari umufatanyabikorwa. Hanyuma umunyamategeko yagumye ari umunyamategeko yitwa Jean Bosco Karangwa, n'ubundi yagumyeho. Inama yitabiriwe n'abantu bagera kuri 4 ni Samvura weguye, ni Rusinzaramba, ni Dr. Bucyana Tassie nawe weguye, yari niwe wari umunyamabanga wasimbuwe na Masista, nyuma Jean Bosco Karangwa nawe yari umunyamategeko. Hanyuma ubwo ngubwo nuko
inama yanzuwe bivuze iki uyu munsi nagerageje kuvugana na perezida uriho cyangwa se w'inzu bacyuho Asman Shumbusho ndamubaza nise icyizere wagiriwe mu byukuri bimeze bite arangije arambwira ati icyizere nagiriwe mfatanyije n'Imana nuko njyewe ikipe itazigera imanuka ati ndabaza ntise bimeze bite ku bijyanye n'ingengo y'imari yirukanishije cyangwa se itumye perezida yegura arambwira ati njyewe n'ubundi narisanzwe n'umufatanyabikorwa akarere kari karadoye miliyoni 50 nta n'icyambuza kuba izo miliyoni 50 n'abana nazibatije mugihe ndataraboneka ariko nuko nzi ko ikipe mbere y'umuyobozi itagomba guseba nuko we yabibonye kabisa amagambo meza cyane atanga ihumure hanyuma icyo nababwira cyo mu kipe ya Gicumbi tunayifataho umwanzuro tugenda dusoza nuko uwo bita bana mwana kamarade mukanya gatoya rwose mukanya gatoya amaze kuba umutoza wa Gicumbi FC ninjiye muri studio amabaro ari gucicikana ariko yaragiye gusinya amasezerano y'igihe kigera ku mezi atatu ari umutoza wa Gicumbi FC kana mwana kamarade biravuga ko nundi araza kuba ari kumwe n'umutoza wungirije wari uri kumwe n'iyi kipe bikavuga ko wari directeur technique Eric cyane cyane ko amakuru mfite nuko atahuzaga na kamarade atari buze kuba aboneka nawe ari buze kujya muri babandi nabo bashyizwe ku ruhande mbere yuko inteko rusange iterana nuko bimeze ubwo kamarade araza kungirizwa n'uwo Theophile niba nibuka neza izina rye hanyuma uwitwa n'ubundi Kamari Methode we araza kuguma ari umutoza ushinzwe physique hari uwari ushinzwe physique hari Mambo Nchogoza Aimable ariko ubwo nawe araguma ashyujwe ikipe ye y'abana bari baramuhaye hanyuma ruko bigiye kugenda mu mikino 11 Gicumbi FC sigaje birashoboka ko nagendeba imikino ifite mu rugo ifite match ya gore muri weekend kwa gatandatu izakira Police ku kibuga cyayo izakira Bugesera izakira Rutsiro izakira ikipe ya Etincel ayo nama ikipe byibura ikipe ya Gicumbi ushaka kubona amanota irasabwa amanota 16 byibura kugira ngo byibura igira amanota 30 uko bimeze cyane hanyuma hano rwose biro official ikipe ya Gicumbi yamaze kuba isinyisha abana mwana akamarati hanyuma ikindi twavugaho mu kipe ya Gicumbi ni kijyanye no ko ku munsi w'ejo nibwo inama n'ubundi perezida w'inzu cyose asura abakinnyi ba Gicumbi FC na perezida wari usanzwe yari ari uraye neza John n'abandi bat manager bose narabonaga bahari barimo baravuga ati ingamba shyashya noneho tugiye kuzifata reka mve kuri iyi nkuru mite nihuta cyane mite nerekeza mu ikipe ya APR FC yakinaga umukino wa gicuti n'ikipe ya Police ikipe isa nk'iya kabiri rwose ba KD bari bishe ikipe baje kuyikubita ibitego bigera kuri bitatu byose kubusa ikipe ya APR FC nago irimo amakuru meza kuko bita Bizimana Yannick yaraye atawe muri yombi n'inzego za polisi zimushinja kukamanyinya bamushyizemo icyo bita ruko test basanga rwose yenda no guturika baba bamutaye muri yombi ubu ngubu rwose ari mu maboko ya polisi benshi nagiye mbona bashyiraho comment bati izi ni ingaruka z'uko aperi yari yadesize ko abakinnyi muri iminsi baba bari kuba bataha bari gukora imyitozo bataha ntago bakiri kubarizwa muri ya hoteli y'ishorongi ubwo rero aperi iri kwitegura Gasogi United kuri uyu wa gatandatu match bakaniye nabonye ejo
umunyamaba cyangwa se president wa Gasogi United ajya gusura abakinyi arabwira ati kipe APR nta kipe kuremo ntago hari ibintu bikaze ku kipe ya APR FC hanyuma ubwo reka twerekeze muri ashaka ariko abantu barabizi ko ari Kigali y'abagore yatwaye igikombe wana nubwo champion itararangira ariko nyuma yo gutera mpaga Freedom Women Football Club itageze ku kibuga yari kuyakira kuri Stade ya Kigali ubu yahise irusha ikipe ya kabiri ikurikiye ikipe ya kabiri n'inyemera z'igicumbi ikaba irusha amanota 8 aya Kigali sigaje imikino 3 mu ginyemera isigaje imikino 2 bivuze ngo official ikipe ya Kigali yongeye gutwara igikombe hanyuma muri Mukura Victor Sport nyuma yuko bari bamaze imikino myinshi batsinda bari bageze kuri prime y'100 buriya Mukura ikintu bita salary ni ikibazo baravuga ati mwebwe prime uko mutsinda match hiyongeraho 10,000 bahere ku 30 uko mutsinda hiyongeraho 10 bari bageze rero ku 100,000 ako bamaze gutakaza umukino wa Rutsiro yarongeye aramanuka ubundi yo mukuri itsinzwe cyanganyije bisubira hasi rero yongeye amanuka asubira ku 50 ni mukura irajya ibugesera muri iyi weekend ubwo nayo ni ugushaka uburyo bongera kuzamura prime niba bakeneye ko baguma ku mwanya wa gatatu Kiyovu Sport nyuma yo guha association cyangwa se Kiyovu Sport Company Limited uta Juvenal yaravuze ati ikipe tuyigize y'abanyamigabane muze gushoremo nikwitegura kujya imusanze ni imusanze ya APR yagiye irahagwa amakipe menshi yaragiye arahagwa barimo baravuga ati noneho turabigenza dute kugira ngo tubashe kuba twava imusanze hanyuma reka twihute cyane twerekeze muri Murera y'abareyo Rayon Sport nuko uwo bita Andre Onana ubundi umutoza yaravuze ko umukinnyi wese uri mu mvune idakanganye utari mu bitaro agomba kwitabira imyitozo akaza agakorana n'abandi imyitozo donc akaba ari ku kibuga nubwo atabakorana n'abandi ariko Andre Onana kugeza kuri nguva yarwara ntabwo araza mu myitozo byibura no kuba ari kumwe n'abandi so ubwo rero ubundi bivuga ko yutaje mu myitozo ari amafaranga abagenera barayabakata ubwo nacyo Onana nawe ntacyo kimubwiye ubwo bivuze ko ikipe ya Rayon Sport ishobora kuza gufatira ibihano uyu muvandimwe Andre Onana maze igihe ari afite ikibazo kimvune hanyuma Nizigimana Kalim Mackenzie umutoza amaze kumusabira amasezerano y'imyaka 2 bakamukubita miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda Kalim Mackenzie rwose ngiye navuga ati coup de chapeau kubera ko yakoze ibyo abandi bose bananiwe hanyuma ku myaka y'urumva ko ari uko bimeze tukiri muri Rayon Sport umukinnyi uciyemo yitwa Nizeyimana Mirafa Mirafa akaba yamaze kurushinga n'umunya Portugal rwose witwa Rosalindo dos Santos uyu nguyu akaba ari umuganga mu gihugu cya Zambia aho bamenyanye ho Mirafa akina n'undi mu kipe ya Warriors FC nukomeze congratulations kuri Mirafa ko Mirafa abantu bari bazi ko burya no mu Rwanda yarafite umutambukanyi babyaranye ariko ubwo nyine umutambukanyi y'umuntu agiye hanze ubwo yabirangiye kuko Mirafa yemerewe kuba kwa kubwene igihugu bwa Portugal yemerewe kuba munyazambia bitewe n'ibyamazeyo ubwo urumva rero wa muvandimwe yihangane afanishite yanjye kabisa ubwo wa muvandimwe yihangane ubwo nuko bimeze umuhungu we rwose ubwo nawe niba ari kumusangayo simbiza ariko abasilamu se ko babyembeye gushaka n'umugore urenze umwe hanyuma dusoze ikiganiro cyacu dusoreze kuri kubugana Afrika aho bita Rigobert Song yamaze gusimbura Konki ya Sao
watozaga ikipe ya Cameroon nyuma yuko bisabwe na President Paul Biya afatanyije na Etoffe Samuel bavuga ati nabo umutoza w'ikipe y'igihugu Etoffe yarabyifuje kuva kera ariko bagenda babikerensa ariko birangiye abishyitseho bo bitari Gobert Song. Hanyuma ikindi twagarukaho se buriya nikira ikindi twagarukaho namakuru agenda n'ubundi acara gake gake tugenda tugana no ku umusozo. Ikindi twavugaho ni ikijyanye na ikindi twagarukaho ni kijyanye kumva ikijyanye n'amakuru rwose imikino abantu bakomeje kumbaza ngo Champions League ngo ngiriyo ya nago ihari iri ku cyumweru gitaha nago muri iki cyumweru harimo Champions League nuko bimeze nuko byifashe ikiganiro Man of the Match cyacu nubwa mbere dukoze ikiganiro kiri special nta mutumirwa nuko twabyifuje kubera ko twatumaze igihe tutaganira duha agaciro abatumirwa gusa ariko ubu ngo twavuze telekano noho tuganirize abakunzi bacu turebe amakuru uko ameze nimwe mbo gutora muri comment hagati y'umukino wa Kiyovu Sport na Musanze abere Musanze umukino wa Rayon Sport na Etoile uzabera Ngoma n'umukino wa APR na Gasogi uzabera Kigali muhitemo imikino itatu umukino umwe mushaka ko IFM tuzaba duhari muri comment turabategereje kugira ngo mutubwire umukino tuzabagezaho muri iyi weekend nitwa Jonathan Hazard ikiganiro ni Man of the Match televizioni IFM reka tubashimire mwese ikirere cyabaye hatari ariko tugomba byose kubyakira no kubyihanganira umunsi mwiza n'umugoroba mwiza kuri mwese duhana ikaze cyane bwana Coach Kamarade muri Gicumbi FC ndabashimiye mwese mugire umunsi mwiza.